Kuba yanjye. N'inkoko. Gitifu, gitifu, nyumva neza. Ni ukuvuga ngo inkoko yanjye barayimangiza. Nyine nashatse guhamagara mudugudu, ariko ndavuga ngo we nta kintu yamfasha, mpitamo guhamagara gitifu. Ubu ndakubwira neza, ariko nyine bivuze ngo aka kanya ubu tuvugana ndasohotse n'inkweto ndazibura n'uburoso. Abantu yabaye biba n'uburoso. Ngwino nkubwire, ngwino nkubwire. Ntabwo ibi bintu byumvikana, kuko niyo waba ufite amadeni angana nk'ay'isi yose, basi n'uburoso bakabujyana. Uburoso, umva, ngenda kubwiye ngo n'icyo ndi koga naryo bari kuryiba. Sawa, ngwino tubiganireho. Nyine ndimo ndabikubwira ukagira ngo ni ibintu uretse gatoya, gitifu, ikote ryanjye bararijyanye. Yesu! Mwiriwe sha. Yesu! Yirirwa nkanjye. Amayira kabaye maremare. Yirirwa Amayira nkanjye. Ko n'iki gitabo cyo kigihanyara bose wana arahari sha. Ese wari umuntu ko nabonaga uri iki kintu natazi cyari? Ugize ngo iki? Igiti ni wowe. Nabonaga nuza yakugeza. Reka tubafashe, ariko nyine banza umpe amafaranga y'umutekano. Bose wasa rero ko mbona ibintu bitageze neza, bitari mu buryo bwawe. Kuba umubosi se ninda? Ubwo ni inzara ufite sha yaguhanyuye. Mbwira bose ahari sha, uvaneho umunwa. Wese kuri bosi nkambona wambaye inshabure, ubwo tuvuga ko noneho Aha. Umva mubwire, umva nyine mubwire, giti ninjye mwari muri kuvugana mu kanya. Kandi nkaba ndi kugusaba amafaranga y'umutekano kuko Ugize ngo iki? ndishyura cyane, kandi nta banyerondo bajya baza kurara hano, niyo mpamvu banyibye. Ukaba uri kunsaba amafaranga y'umutekano? Y'umutekano. Ese ibintu banyibye urakeka ko ndabigura he? Ndabigura muri aya mafaranga? Amafaranga ngo yaba ari nde nuza se, ngo yaba ari nde mudugudu? Reka njye gitifu mubwire. Niba udashobora kumpereza ariya mafaranga, ufite ibiro ndagute mana ya ako ubundi niwe Mba mujura. mubwira ahubwo. Oya, nta bintu mbwira. Mba mubwira ariko. Wabwira Wakibone. ibiki ariko? Ku Njye kigibone. nakubwiye ati mpereza amafaranga njye kugura ibikoresho. Hari ikindi kintu nakubwiye? Mba Sawa. Wahora nkakubwira ibyo mubwira. Niba udashobora kumpereza ariya mafaranga, fata igisambo. Yesu! Ntabwo ufata igisambo, ntabwo ufata igisambo. Mbwira impamvu ngiye hano hantu ari njye bakunda kwiba cyane. Umudugudu wose ni njye jyana, ni njye mu boss, ni njye mu boss. Gira. Ariko ubundi uri kuganisha ku yihe ntego ubundi, ko natari no kumenya ibyo uri kuganisha? Ndi kukubwira ati banyibye. Ntabwo uri kumva bundi. Bakwibye. Abantu banatora Bo, nabi, bagatinyuka bagatora umuntu nkawe. Ntacyo sha, bo bamare kukwiba ago wari urimo koga bare. Banyibye Ugize ngo- inkweto cya mbere. Banyiba inkweto. Banyiba na korogati bayibye, icyo nose bayibye, isabune bayibye. Mu gitondo naguze umuti w'isabune. Kukunoboramo n'umutima ngo bagujyane. Amafaranga urimo rero wari uyazi? Gira vuba. Cyane nayo subiza sha. Uri kuntera umwanya. Na urayazi cyane nayo? Ntayo nzi. 5,000 nari ngibi wagigwininiwe. 5 se nibyo biri gutuma munyiba ibintu byanjye? Nyaguhe ufate igisambo. Ugize ngo iki? Wagamaze bazi nkajya no kwigurira amakaye ko mbona gashaka. Uretse njye nkubwire, sibyo? Gakureho sha, gakureho. Reka njye nkubwire. Gakureho. Wamereje amafaranga nkigendera. Niba utangiye no kuzana urucaku ndigendesha. What? Ese ni amafaranga se? Sawa. Baba. Gitifu. Sha. Gitifu, baba, gitifu sha, genda, genda. Kwihanira ubwo biremewe. Nifata igisambo, Yesu we, igisambo ibyo cyigenda ngiye kwemera mpebe urukweto rwanjye 35,000 ningifata. Aha turashize noneho. You will move out of this house. But I can't. You will move out of this house. Ntaberwa impamvu rero igisambo kitari kujyana urukweto. Kuki isabune se nayishyiraga hasi kigahita kirasa? Wasanga ari uko ndi gushyiraho urukweto rumwe kikaba kidafite amafemba. Kanze nkwereke. Move to where? I don't care where you want to move to. You must move out. What? Robin Hood ku gahuru. Uyu si n'umujura, ahubwo ni igisambo. Biragaragara ko ari ikibazo cy'amaso. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu. Uko bikaze. Jesus is Lord. Fúnkẹ́ tó sí mú ẹ ọ ti jáde. She what? Mo sọ fún yẹ. Mo sọ fún yẹ. Ngo ndi umwana w'Imana wowe, ariko mwuka byara ngo ndi umwana w'Imana, kandi nyoko ndamuzi na so ndamuzi. Ubu se utangiye kuvuga kuri umwana w'Imana? Imana yarongoye nde? Imana yakoze mariage ryari? Imana yatanze n'inka ryari kugira ngo oya, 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 ndi umwana w'Imana? Igihe ibintu kushaka kurya amafaranga y'abantu, niba warasizwe amamesa. Yesu we! Nk'uko yateye igi rimwe mu mwaka. Ugize ngo iki? Naryo ndirya umwaka. What? Ariko reba ko noneho nongera no guhumbya, ndakureba paka nkurebe nanjye undebe sawa. Aha turashize noneho. I love her. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé? Nítorí Ọlọ́run, mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ. You will move out. You will move out of this house. But I can't. You will move out of this house. Move to where? I don't care where you want to move to. Kiriya gikweto ni icyanda. What? Bre. What? Uyu ni Burezi, nta wundi. Ugize ngo iki? Nta wundi muntu muri iyi karitsiye ufite ikirenge kingana gutya usibye Burezi. What? Burezi sha. Burezi! Burezi! Yego sha Bre. Ugendeye amasaha bimeze gute? Ahubwo se kuki wambaye ibirenge? What? Yego nyine, ndakubaza, kuki wambaye ibirenge? Ibyo si ibindi wambaye. Ugize ngo iki? Sawa, njye wanyibye inkweto. Wowe ufite ikihe kibazo? Izanjye zaracitse. Yego kuko zaracitse, ariko njye ndakubaza. Ugize ngo iki? Iyo zicitse ntabwo uzidodesha? Nako ndabona Izi barazidodesheje. nkweto ntabwo ari izanjye. Izi ni izande? Ntabwo mbizi. Ninde wundi ugira ikirenge kingana gutya muri karitsiye? What? Ubwo si njye, kuko na Karori shakirayo, kuko nawe afite ikirenge kingana n'icyanjye. What? Bure, ntabwo uvuye mu rugo? Ntabwo mvuye iwanyu. Iminsi y'umujura ni 40. What? 40. Sawa. None se nta kuntu urukweto warusiga n'ubundi ko ari imyanda? Yego kuko uri umukene, kuko wanyibye izifunze unyiba n'izifunguye. Genda uzambare. Yego kuko ibyo byo ni ibishingwe, reka nigendere. Ariko ushatse wazisiga kugira ngo nzazifatishe imbabura. Ubwo njye ngira gaze. Gitifu, ngaho noneho nkwishyura umutekano. What? Nanjye mba nahageze. What? Gira. Siya nimero ugikoresha, kizaho 5000. Eh. Jesu! Kizanga. 5. Ah, ubwo 3000 byo gukata wa 3000 byo gukata wabyibarwa ukaba wibagiwe gushyira. Nashyizeho veni yawe yo gukata. Yesu we! Genda wowe, wasanga hari n'20,000 ishankizeho. Ntacyo mbwira ngaho Igiceri. Umva mubwire rero. Ubwo igisambo nyine nta kibuze gusa, ariko mfite abantu nkeka. Nza n'abanyerondo nkwereke. Abanyerondo? Nza n'abanyerondo nkwereke. Waneza nkabahamagara se ko? Sawa, bahamagara ubabwire ko tugiye gufata igisambo. Ya, kandi ntacyo. Rero ntunyinishe. Niba njye nakwishyuye, nta bintu byinshi, uhita umereza igisambo. Ariko warekaga bahamagara. Ahamagara agira vuba. Allo, Yesu! Ubwo shamba ndi kuguhamagara uta aho ngaho mbuze nuko nkukubita urushyi sha. Ihute, manuka sha. Noneho. Tubonye akato. Uze kumukubye bigenze. Yari bipe kandi nayo nari nayigujije. Twaje, twahageze. Mwaje? Yego. Muhagerage babwira. Ugize ngo yishyuye amafaranga y'umutekano. Kugira ngo muze dufate ibyo bisambo, mujye muca akenge nsekera, kuko njye bantwaye inkoko itera igi rimwe mu mwaka. Reka nkwereke aho imbere umugabo manyo. Nashaka kugira ngo ndebe uru rukundo rwawe aho ruganishije, kuko Urukundo rwanjye nta habi ruganisha. Uvuga ko unkunda? Ndagukunda. Ko batayitwara? Ati niho uri imbere mwa, reba. Murebe nyabona sha batagira. Humura, ntabwo dusinziriye. Turareba. Giti ayirashe mwa. Wahora sha tukareba inuza batayijyana. Nyamara bayijyanye, ko njye ntayo mbona. Ni amaso urwaye. Wajyanye ureba wakoze iki? Ari njye nawe, ninde wishyuwe? Ariko sha mwahoshize mwigaragambye mukareka batajyana igitari sha. Nyamara giti bayijyanye. Ayitwaye. Ugize ngo tukumva sound y'imirya yayo gusa. Giti nayo barayitwaye. Eve sha. Wari uri imbere umaritse. Giti. Wari uri Giti. imbere Birongeye. Bayitwaye. Giti biro mereza amafaranga y'umutekano naguha. Aha, izo myigaragambyo zanyu ni nazo zatuma banayitwara. Wari uri imbere ukora iki? Hari imyigaragambyo yanyu zitumye bazanyura gitari sha. Kadutege ikindi kintu turebe, ariko nawe urajya imbere turebe ko batakikujyana. Ariko uratega ibyawe, kuko ibyanjye byose byashize. Hoya, ntacyo, n'uru rukweto twa rutegara. Ariko Uru nguru nyine. Hose hari uwarwi. Gusa ni urukweto. Uru nguru ntabwo rwakurura. Iyo yose hari Ntabwo rwakurura mujura. Ariko nata twateze urwo iyo ngofero yawe ra. Iyi ngofero nakuye muri Simba. Nyamara nayo yakurura umujura. Yamujura amafaranga akiyongera. Ntago da. Kandi yatezwe. Aca. Nabishyura umutekano, nibayiba ibyo birabareba. Yapa. Turashize noneho. Yesu we! Irukanka dore ngiki shati iri kureba. Turashize noneho. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Yesu we! Zana njagera sha. Yesu we! Turashize noneho. Iki kintu ra. Mugifate sha. Imyenda yanjye sha. Bure ugeze mu rugo. Ntabwo nigeze magera. Bure ugeze mu rugo. Ntabwo nigeze Bure magera. ugeze mu rugo. Tuvuye. Ngiye mvuye kuri tizi haya. Yesu we! Kubita. Kubita sha. Kubita. Kwa jina la Yesu ndebe. Yego. Yego. Kubita umushasha. Turashize none. Yesu we! Igiti, sorry. Ngo sorry. Sorry. Sorry sha. Kirabacika, kirabacika, aka ni akazi kanyu nyuma yo kwiba isabune. Twamugufatiye ariko. Tekereza kwiba isabune, kwiba ibase, Hey, kwiba harya nikira n'inkoko. Inkoko. Korogasi. Korogati. Na gitari, na gitari. Gitari. Giti. Aha. Gitifu, managurira, managurira, agira ngo Mbabarire, burya nabibonye iminsi igisamba ibibazo.